Icyerekezo TV inkuru zicukumbuye kandi zinogeye amatwi. Mumeze neza Icyerekezo TV, njyewe ndi MC Buryohe. Abenshi banze kuri Mabobo MB Blues mwenyewe, ariko aya babyeyi nta kiro t'Imana halifatu. Icyerekezo TV rero abakurikiye Icyerekezo TV ndabagira ngo mbasangize ikiganiro uyu munsi. Turi kumwe n'abantu batandukanye baje muri MTN Zihirwe mu karere ka Huye. Turi kuri stade ya Huye. Muri aka kanya rero turi kumwe na MC Buryohe. Areka asuhuza abakurikiye Icyerekezo TV, wagira icyo batangariza mbere na mbere urabanza ubibwire. Mumeze neza Icyerekezo TV, njyewe ndi MC Buryohe. Abenshi banze kuri Mabobo MB Blues mwenyewe, ariko aya babyeyi nta kiro t'Imana halifatu. Buryohe rero tugusanze hano muri MTN Zihirwe, uri MC ushyushya abantu bikarenga mbega ahantu hose barakoze. Ese Buryohe, Irubavu ni wowe waroriyeho ahantu hose mbega niwe ujyana na MTN? Yes, njye ni njye MC nyine wawa Izihirwe muri ubu ngubu na Izihirwe yashize. Yeah, MTN tubanye neza kuva nyine umwana tu. Niyo yandeze, niyo amashow yayo atandukanye. Mazemo imyaka igera muri 10 na ni MC nkora tu na n'ubu still ndacyari mu kibuga. Ni ukuvuga ngo Buryohe rero turagira ngo tumenye, ese Buryohe ni muntu ki ubundi? Buryohe ni umuntu usanzwe, ni umuntu nk'abandi nyine, ndi single, ndi umunyarwanda, nkaba ndi umunyakigali of course, iwacu ni Nyamirambo, ariko nkaba ndi umu MC nyine muri aka kazi umaze kubigiramo uburambe. Umuntu ashobora kwibaza ese Buryohe mu minsi izaza bizaba bimeze bite? Mbega ni iyihe migo, imigabo n'imigambi ufite mu minsi iri imbere mu bijyanye na n'ubu MC? Ni ukuvuga ngo njyewe iyo umwaka ushize uwiyongereyeho nzana ibintu bishyashya, ngira ngo wenda abanzi muri za Guma Guma Superstar zitandukanye na GNM singamo n'ibindi bitaramo za Tour du Rwanda, igitaramo nkoze kiza kisumbuyeho, ngira ngo wabibonye ko natwitse niba wari uhari kuva kare. Publike imaze kumenya, imaze kunyishimira. No, ni ukuvuga ngo banyitege nyine stage yanjye bitandukanye, ahantu uzajya wumva MC Buryohe ariwe performer cyangwa ariwe MC w'iyo show, n'ukazajya ucikwa uzajya ubura imaso. Noneho ni irihe banga ushobora kuba ukoresha n'abandi bantu bakurikiye Icyerekezo TV ku buryo bashobora kuvuga bati kugira ngo mere nka MC Buryohe nzakora iki ngiki? Ibanga iyo aka kazi kacu k'ubu MC twese duhuriye kuba turi aba MC tuvuga, ariko ugomba kugira kandi kantu k'umwihariko. Urugero njyewe nshobora kuentertaining abantu mu kubyina kuko I'm a good dancer, ndabizi ko muziki indirimbo iyo ari yose nshobora kuyibyina, iyo mbyiniye public yanjye ijya muri mood. So abandi ba MC nawe uri MC uravuga ariko ugira kandi kantu k'umwihariko, either uri umuririmbyi mwiza ushobora guha flow aba public kishima, cyangwa ushobora kubaha wendi ya kapela, ushobora kubabyinira iyo comedy, ushobora kubabyinira iyo joke uri kuri stage ikabafata ugakomeza ibirori. MC ko nabonye uzi kubyina no kuririmba, wigeze uba umuhanzi cyangwa se wigeze uba umudesa? Njye nabaye umubyinnyi cyane, kariyeri yanjye yose nari umubyinnyi, none naje gufata nyine ubu MC. Ubu ngubu icyo nakubwira nuko nkunda kubyina cyane, ndanabikora ndanabizi, niyo mpamvu bimfasha. Nuvuga ngo dance iramfasha cyane mu bintu bijyanye na MCing. Yeah. Buryohe urakoze cyane, ni Icyerekezo TV. Thank you so much Icyerekezo TV. Here girl.